Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Murakoze, amazina yanjye nitwa Mukarukundo Anuarita. Uyu munsi ku banzi wenda mu minsi ishize ntabwo nari umukristu wemewe, ariko uyu munsi nemeye kandi niyemeje gukomeza kuba umukristu. Muri ubwo buryo uyu munsi nakiriwe mu itorero ADEPR. Narabatijwe ariko ntabwo nateranaga nk'ibisanzwe bikwiriye biri ngombwa. Uyu munsi rero nifuje kwakirwa nka bamwe mu bakozi b'Imana. Amashyi. Imana imuhe umugisha. Amen. Haleluya. Amen. Kristo Yesu akuzwe. Iteka ryose. Amareko. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Turishimye kandi turanezerewe ku ijambo ryiza ry'Imana ryo twagejejweho kandi ridutegurira n'umugeni wacu Mukarukundo Anuarita, mama ya Besi. Mama ya Be, uraho? Uraho Mukarukundo? Yego, izina ni naryo muntu. Ni ukuri. Iyo ataba Mukarukundo ntabwo tuba duteraniye hano, ariko niyo bitaba kubw'Imana ntabwo tuba duteraniye hano. Ariko Imana yaramurinze, nuko yavugaga ngo ntabwo nari umukristo, yari umukristo kuko Imana yari imufiteho impamvu zo kugira ngo kuri uyu munsi atwicaze aha ngaha. Haleluya. Amen. Komeza rero inzira watangiye, kandi iyo watangiye umunsi wabatizwaga. Ubu rero Yesu akunda kandi n'umunyabyaha wagize gute? Wihanye. Kandi ni nawe ashaka. Yagushatse rero ubu arakubumbatiye mu kiganza cyawe. Amen. Twongeye gushima bayobozi b'itorero rya ADEPR, kuko twari tuzi nta nubwo twari tuzi naho Mukarukundo asengera, wenda twamubonaga agenda ariko ntitumenya aderesi. Ariko kuva mwaje mukaba mwagize gutya, n'ijuru ryagize gutya. Haleluya. Amen. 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 Ubwo rero natwe ni nayo mpamvu duteraniye aha ngaha, natwe twishimye. Ubu ni imbaraga z'umwuka wera zakugezeho. Igihe Yesu yari ari mu mazi, umwuka wera waje mu ishusho y'inuma, amuragara ku rutugu, maze ijwi ryo mu ijuru riravuga ngo dore uyu nguyu ni uwe mwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira. Ni nayo mpamvu rero no muri aka kanya tuvuze ngo Mukarukundo uri umwana wacu dukunda kandi tukagira gute, tukakwishimira. Ni nayo mpamvu twishimye muri aka kanya. Imana ishimwe. Yego, mubashije kuvuga ngo Mukarukundo ngo natubwire, ese ngo natwereke n'ab'umuryango. Yego, Mukarukundo muje kumugeza mu rugo nk'umwana wanyu, nk'umunyamuryango wanyu, ariko natwe turishimye kuko mutugezeho. Ubu tugiye gufatanya kurera Mukarukundo Anuarita. Haleluya. Amen. Aho mutari natwe turahari. Imana ishimwe. Aho mutari namwe murahari. Imana ibahe umugisha. Amen. Amen. Ubwo rero Mukarukundo ntabwo avuka mu ahantu wenda nk'umwana wanduwe, afite umuryango. Amen. Amen. Maria nyina wa Jambo, nyina wa Mukarukundo. Amen. N'uwo muri kumwe nahaguruka. Rezi. Amen. Egera hariya hantu. Rezi. Nimushyire Mariya hagati ariko. Haleluya. Amen. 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 Ngabo ababyeyi ba Mukarukundo, ba bandi bo yanyariraga cyane akabanera bakamuhehera, ubu kugeza n'izi saha. Aribo yahura n'ikibazo akavuga ati mutabare, cyangwa ibyiza impundi wacu. Amen. Ni mwicare. Dufite hano umusaza muze haguruka. Amen. Na sheri wawe nahaguruka. Amen. Mwese muti Amen. Amen, amen. Ngaba igisekuru cya Mukarukundo. Uyu ni sekuru na nyirakuru. Amen. Amen. Ubu Mariya ntabwo ashobora gufata isahani ngo sebukwe arebe ngo uriya ni sebukwe, uyu nguyu ni umufasha we, uyu ni umwuzukuru wabo. Kandi bafite n'amahirwe rero. Yabesi uri hehe? Yabe nguyu yarari mu yego, imfura yacu ya Besi John, karibu. Haguruka yanwari. Dore ngiyi imfura yacu ya Besi. Uyu nguyu ni umwuzukuru w'abariya, uyu ni umwuzukuruza. Muri kubibona? Icyubahiro ni icy'Imana. Amen. Amen, amen. Amen. Mwiyicare. Noneho uyu ya Besi rero na Mukarukundo. Uyu Mukarukundo yagize inshuti, nuko inshuti imubera inshuti nyanshuti, nuko babonanaho imbuto. Iyi mbuto ni ya Besi. Hakaba hariho nanone ibishyitsi bikomeye byo kwa ya Besi. Muhabino karibu rwose. Nta guhezwa. Uko bariya bahagurutse. Yego we, ngwino mama. Karibu disi we. Mukaruku haguruka uhobere uyu nguyu muramu wawe aho papa wa Yabesi atari. Nashangaze. Haleluya. Amen. Bahobere. Ndavuga nyuma. Ariko ntubaha akabizu. Bahobere gusa. Yego. Kera ba mukecuru baravuga ngo gira inka, gira abana. Yego. Nabyo bibaho. Ngaho suhuza na shoka. So ubukwe musuhuza. Yego. Muhoberana ntumuhe ingofero. Ingorata. Mukarukundo rega inkumi yacu ni yayindi yo mu mbere ya kera. Ariko nta kibazo guhoberana, nta kibazo, nta n'ubushizi bw'isoni ugize. Oya. Haleluya. Amen. Muzehe yababara kuko afite ibyishimo, kuko yaje kwishimana nawe. Sibyo se? Nibyo. Dore rero wa Yabesi aha Mukarukundo yavuye mu muryango wacu, nuko aragenda atugira hariya hakurya hariya muri Kirehe. Twebwe turi mu kagari ka Kirehe, ajya mu karere ka Kirehe. Amen. Amen. Ngaho aho yagiye kudushakira umuryango wa Yabesi nguyu. Amen. Amen. Yazanamo Yabesi. Amen. Amen. Aha ngaha rero tukaba tuhafite.